imana tuje imbere yawe shuti za gusengarwa abari ku migabane itandukanye y'isi turabaramukije abari hano mu Rwanda iwacu abari muri Amerika abari mu Faransa abari mu Bubiligi abari muri Canada mwese ndabashuhuje abari ku mugabane wa Afurika mwese ndabashuhuje buri muntu wese ahari yumva ururimi rw'ikinyarwanda wese ndavuze ngo amahoro ya Kristo nabane nawe ni wa mwanya udasanzwe n'ubundi wo kuganira ijambo ry'Imana ndetse no gusengera ibyifuzo ndetse no kurwana n'imbaraga za karande murabizi ko turi mu kwezi ko kurwana n'imbaraga za karande ziturwanya zirwanya ubuzima bwacu zirwanya iterambere ryacu zirwanya imibereho uyu munsi rero no musi udasanzwe n'ubundi ndagarutse mbashimiye kandi ubufatanye n'ubu ntago nabakwashimira ubufatanye bwanyu uburyo mudushyigikira bamwe mukora subscribe abandi mukora share abandi mukora comment nziza ndetse n'abatugira inama ndetse n'abaterankunga bo mu buryo butandukanye ndavuze ngo Imana ibahe umugisha utagabanije kuko mushyigikira ivuga butumwa Imana ibahe umugisha tugiye kuganira ijambo ry'Imana nateguye hano ndakuraritse ahuri ngufate ibira yawe tuze kuganira ijambo ry'Imana uyu munsi ndagira ngo ufashwe nange fashwe kuko umwigisha mwigisha cyangwa se uwigishwa agabana n'umwigisha mbahaye ikaze reka tutajye dusenga Imana hanyuma twinjira mu ijambo ry'Imana kana nubwo twabura gushimira nawe ari kubanga bw'ibyuma namwe Imana ibamugisha kurani Imana igumugisha n'ukuri Imana igumugisha Mana mu izina rya Kristo wa Nazareti tugushimiye umugambi wawe mwiza tugushimiye neza yawe tugushimiye urukundo udukunda tugushimiye imbaraga zawe zikiza tugushimiye imirimo yawe ikomeye tugushimiye umugambi wawe tugushimiye ko ari wowe ujyutwimana tugushimiye kano ujyuturengera tugushimiye kano wowe ujyuturwanirira tugushimiye kano ujyudutsindira ibigeragezo tugushimiye kano ujyubana natwe mu bihe bitandukanye ukabana natwe nushimwe nuhabwe icyubahiro tugushimiye ko watwimanye tukageza muri uyu mwaka turi amahoro hatambutse benshi ntacyo twatanze tugushimiye ko ari watwimanye uwiteka mwami muri kano kanya turavuze nk'imbaraga zawe ziganze muri kano kanya umuntu wese ugiye kurikira ijambo ry'Imana ahabwe umugisha kandi umwuka w'Imana amushyigikire natwe dushyigikire tuguhaye ikaze ngo bane natwe uwiteka imbaraga z'umusaraba ziganze muri byose ukuboko kwawe kwiza kube ku mubyeyi kube ku mugabo kube ku musore kube ku mukobwa kube ku muntu wese ukurikiye gusengarwa muri kano kanya urakoze Imana kudufasha muri byose mu izina rya Kristo wa Nazareti amen inshuti za gusengarwa inshuti mudukurikiye hano ku rubuga ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana ijambo igitabo cy'umuhanuzi Hoseya igitabo cy'umuhanuzi Hoseya ibice bitandatu no tugiye kuganira turasoma dore ku bice bitandatu ndibwira ko turageza nko ku murongo wa kabiri haravuga ngo nimuze tugarukire Uwiteka kuko ari we wadukomerekeje kandi ni nawe uzadukiza niwe wadukubise kandi ni nawe uzatwomora kabiri azaduhembura tumaze kabiri ku munsi wa gatatu azaduhagurutsa kandi tuzabaho turi imbere ye turi imbere ye Imana iduhane umugisha iri jambo ni ijambo rikomeye ni ijambo rifite imbaraga rivuze ngo nimuze tugaruke nimuze Imana ishimwe nimuze tugarukire Uwiteka nimuze tugaruke
abari ku migabane itandukanye y'isi, abari mu gihugu cyacu, abumvi ikinyarwanda, abari ku isi, hari ijambo ntuzanye rivuze ngo nimuze tugaruke. Ryashize mu bwinshi, ntabwo ryashize mu buke. Nimuze tugarukire Uwiteka. Mana ishimwe. Nimuze tugarukire Uwiteka. Kuko ari we wadukomerekeje. Mana ishimwe. Nimuze tugarukire Uwiteka. Abara bavuga butumwa, abara abanyamasengesho, arabya abari bafite impano yo kwinginga, aba nimuze tugarukire Uwiteka. Imana ishimwe. Ahantu wataniye, aho wagiye, aho wanyuze, uko byamera kose, nimuze tugarukire Uwiteka. Mugi bikomere biratandukanye mw'abantu b'Imana mwe ibikomere Uwiteka teza abifite mu ruhare biragatsindwa n'Imana nta muntu wakigukura. Imana izakurinda igikomere, Imana ibifite mu igikomere wagira Imana ikakigira mu ruhare. Nimuze tugarukire Uwiteka. Kugaruka n'umuntu wari waragiye, n'umuntu wabaga mu byizerwa, wabaga muri umunyamasengesho, wabaga uri umuvugabutumwa, uri umwinginzi ubana n'Imana, uragenda. Abantu benshi baragiye bava ku Mana, abantu benshi byizerwa babisohotsemo, abantu benshi umuhamagaro bawuvuyemo, abantu benshi ibihe byo gusenga byarashize, abantu benshi ibihe byo gusabana n'Imana byarashize, abantu benshi bihugiyeho. Ariko ndakubwira ngo garukira Uwiteka. Imana ishimwe. Iminsi yabaye iminsi, ibibazo byabaye ibibazo, amakuba yabaye amakuba. Niki cyo gukora shuti mudukurikiye, shuti mukurikiye gusengarwa? Niki wakora iminsi yabaye iminsi mibi? Niki wakora utari gusinzira? Niki wakora wabuze amahoro? Niki wakora wabuze icyerekezo? Niki wakora wabuze ubujyanama, wabuze uwakugira inama? Niki wakora imiryango yaguteye abavandimwe bakakuvaho? Niki wakora nta tatu uri guhamagara? Nta kindi ni ukugarukira Uwiteka. Imana ishimwe. Niki wakora uri impfubyi, nta mubyeyi wahamagara, na papa wawe ureba, nta muvandimwe, wakora iki? Lawesinimo, uragarukira Uwiteka. Niwe ufite urufunguzo rw'ubuzima bwa muntu. Ibibazo n'amakuba biri muri iyi si, kimwe kiri kuvaho ikindi cyiza. Intambara zitandukanye, ibyorezo bitandukanye, ubukene bukabije, uduhinda turenze ubwenge bw'umuntu. Hari igihe umuntu agira agahinda, akagira n'uduhinda. Bene data, niki cyo gukora? Ni ukugarukira, ene wa kugarukira Uwiteka. Mbese ntabwo wagiye, ntabwo waba warangiye, ntabwo waba warangiye ukabivamo, ntabwo waba waraponyotse ukava mu byizego ukagenda,
ntabwo waba waravuye mu mwanya wo gusenguka genda garuka iminsi iri kwirukanka ibihe biri kwirukanka imyaka iri kwirukanka shitani ari kwiba abantu shitani ari gusara ari kwiba bidasanzwe garukira uwiteka wowe nkurikiye shiti ijambo riravuze ngo kugarukira uwiteka ninde wagukiza umunsi mubi ninde wakwambutsa ibikomeye nta wundi n'uwiteka kuba ukigenda kuba ukihumeka kuba ukivuga kuba ukiryama bikemera kuba ukibyuka bikemera kuba utari mu bitaro kuba utarimo bombone kuba utarapfuye ntabwo ukwiye kwitura uwiteka kumuvaho ahubwo ukwiye kumwubaha ukamugarukira hole sakozere mandolayi kuba ukihumeka ujye uhumeka uyu mwuka w'abazima nta mafaranga wabona watanga kugira ngo uhumeke nkayo ntayo umva nta bushobozi wabona watanga kugira ngo ugire ubuzima ntabwo ahubwo uwiteka niwe ufite urufunguzo rw'ubuzima bwawe uwiteka niwe ufite urufunguzo rw'imibereho yawe uramenye udakora ikosa ryo gutakaza uwiteka imana ishimwe bibere yavuze ngo iki kandi niwe uzadukiza niwe wadukubise kandi ni nawe uzatwomora hari ibintu udashobora guhindura imana ishimwe iri jambo riravuze ngo nimuze tugarukire uwiteka abari baragiye mwese mugarukire uwiteka ngo kuko ari we wadukomerekeje kandi ni nawe uzadukiza ni we wadukubise kandi ni nawe uzatwomora aza ku murongo wa kabiri azaduhembura tumaze kabiri ku munsi wa gatatu azaduhagurutsa kandi tuzabaho turi imbere ye reka mabwire bene data ibi bintu byose biri kuba ku isi ibi bigerageza biri kuza bisimburana izi ntambara ziriho nukora ubushakashatsi urasanga ibihe byo kubana n'imana abantu benshi barabitaye ntabwo ari uburwayi gusa muri wo ntabwo ari kovide gusa iriho si ubukene gusa muriho hari ibintu byinshi bigira biri kugerageza ikiremwa cya muntu ni byinshi biri ku isi ariko n'iki twakora ni ukugarukira uwiteka aho utuye imodoka utwara inzu nziza ubayemo urakwiye kugarukira uwiteka ni we wenyine ufite urufunguzo rw'ubuzima bwawe ku isi
isi wose bibira vuze ngo niwe wadukomerekeje niwe wadukubise niwe wadukubise radukomerekeza nitumugarukira azatwomora niwe none se wagize ngo ubundi hari kintu kimwe gishobora kubaho Uwiteka atakiruzi nta n'ikintu kimwe gishobora kuba Uwiteka atazi impamvu yacu ibintu byose bibaho ku isi Uwiteka babiruzi Imana ibibiruzi Imana ibisi impamvu hari ibibaho abantu babihaye inzira bitewe n'ubuhenebere bw'ibihe by'imeruka tugezemo niba abantu barasengaga ntibagisenga kubana n'imana abantu byarahindutse iby'amasengesho byahindutse business ibyo kubana n'imana byarashize umwuka w'imana yavuye mu bantu ahari umwuka wera hagiye ibindi hagiye izangano hagiye ubugome hagiye ibintu bitandukanye shitani irica abiba bari kwiba bari gusambana bari gusambana bagambana bari kugambana abantu baraparitse ibintu by'imana babigira nk'ibintu bidasanzwe babona ko imana itinze ariko nimba imana itinze se urupfu rwo rwatinda uva icyo umwuka w'imana mpaye kukuzanira muri uyu mwanya ni ukugarukira Uwiteka n'umugarukira azakomora azaguhembura azaguhagurutsa wapfiriye ahantu wagagariye ahantu utagagariye araharuzi nuramukuvye ushyizemo imbaraga ukagarukira Uwiteka tarakusa namanda nugarukira Uwiteka ukamugarukira azaguhagurutsa azaguhagurutsa ibyo abarozi bakwicaze maze abiguhagurutsamo ubutayu utuye maze abuguhagurutsamo ubugumba utuye maze azabuguhagurutsamo nuramukumugarukiye ukamugarukira erega ndumva umwuka w'imana ambwira ngo nkubwire ngo kugarukira Uwiteka kwawe harimo amahoro yo kubaho harimo uburinzi harimo umunezero harimo ibyishimo harimo kurama harimo ubugingo harimo impinduka kugarukira Uwiteka mu kugarukira Uwiteka kwacu harimo impinduka idasanzwe banyamasengesho bakozi b'imana shuti y'imana wowe imana yimanye ukagera mu mwaka wa 2021 uriho utarapfuye agisida itaraguhitanye imitingito itaraguhitanye imvura zitaragutwaye inkuba zitaragukubise amahema ataraguhitanye covid itaraguhitanye ikimeze nabi na n'uyu munsi ukaba ugihumeka shaka intwaro yitwa amasengesho haleluya haleluya shaka intwaro yitwa kubaha imana garukira Uwiteka azaguhagurutsa Uwiteka yiteguye guhagurutsa abantu akabahagurutsa aho shitani yabicaze aho wicaye ntabwo ari imana ishaka ko wicara ibyo bibazo wicayemo ugomba kubivamo mu izina rya Yesu ari kuri twanze ntwaro kugarukira Uwiteka iyo wagiye icyo Uwiteka gukorera icya mbere aguhimira aho ugiye uza gusoma iyo uvuze ngo mwivumbu yangu ushinze akabari yinjira mu kabari kagahombye
urebwira ngo uragiye ngo uje gushaka amahoro akaza akagusikamira. Iyo wavuze ngo uvuye mu by'Imana ubivuye muragiye ngo urishingiye bagutera inda aho wishingiye umugabo akagutaho ukikanga usanga afite undi mugore ugasubira iwanyu ninde. Iyo wavuze ngo ibi bintu by'Imana birambura paritsi abademoni barahaguruka. Iyo mvuze ngo reka ngende nk'iyobyabwenge nitorage kugira ngo sinzire iyo kanseri ziraza diabete zikaza ukaruha ibihaha bigatobagurika ukicuza impamvu nta mahoro wabona uri mu byaha. Iyo wavuze ngumva ngije ari abantu amaze imisama ngije twakoreye Imana ngo nta kintu twabonye ayayayayaya umva nkubwire nako gasura ufite ni Yesu, nako gasura ufite ni Kristo. Yatahaba shitana barakumize bwunguri iyo Kristo atahaba uba waribagiranye. Iyo Kristo atahaba amateka baribagiranye ariko ku mugambi w'Imana Yesu aracyagufasha ukuboko. Kuki uri kumubabaza? Kuki uri kumutera agahinda? Kuki uri kumuvaho? Kuki uri kumusubiza ku musaraba? Kuki uri kumubabaza? Wibagiwe indahiro warahiye, wibajya amasezerano wasezeranye na witeka, wibajya amagambo avuze ngo uzamukorera, wibajya imigu wahize uvuga ngo Imana ngo ndahize nubona umvanye ku iseta Mana nkabona mvuye ku iseta nkayimvaho Mana nzajya muri kiliziya ngo ushimire. Urabyibagiwe, wibajya imihigo wahize uvuga ngo Mana nimba n'unywere bukwe nzagukorera. Wibajya imihigo wahize uvuga ngo Mana nimbona umvanye mu mashuri ngo ndangize kwiga reba uburyo abandi bari kwiga bimera. Urabyibagiwe, hoya sigaho, wikibagirwa indahiro warahiye. Uribagiwe, uribagiwe umwuka w'Imana arimo arambwira ngo wikibagirwa. Iyo akurokoye urupfu rukomeye, iyo akurinze cya gihe, iyo akwimanye, iyo agukuye muri gereza, iyo agukuye mu rupfu, iyo agukujije niyivuganye nawe uyu mwanya, iyo atumye ukurora ipfubyi na utahamagara mama, utahamagara tante, ntabwo uzi papa wawe, ntuzi mama wawe, ntuzi musaza wawe, ntuzi mukuru wawe, ariko wararangije kaminuza none uri muri vovota, none urimo uravuga ngo ngo Imana ntacyo yakumariye. Wari uri muri atimana garuka danirifo umwuka w'Imana arimo aravugana nawe ngo garuka. Ibuka ahantu wavuye, ibuka ipfa Imana yagusimbukije, ibuka uburozi Imana yagusimbukije, ibuka uburyo Imana yagukujije bitari gushoboka, ibuka uburyo Imana yakugaburiye, ibuka ibyago n'amakuba Imana yagusimbukije. Wiyitura kuyivaho, garukira Uwiteka kuko hari ibindi yiteguye kuguhagurutsa mutaruzi. Yelele kwasini mano lebo bano b'Imana munkurikiye, garukira Uwiteka, hari ibindi Imana yiteguye kuguhagurutsamo, hari ibindi Imana yiteguye kukunyuzamo, hari ibindi Imana yiteguye kugusimbutsa, hari ibindi Imana yiteguye kukurokora. Umve ijambo ryavuze ngo iki kuri kabiri, ngo azaduhembura
tumaze kabiri azaduhagurutse ukene kwembuka ukene kongera guseka ukene kongera kwishima ukene kongera kugira umunezero ukene kongera kugira indirimbo mutima wawe ukene kongera kugira guhembuka ukene kongera kuganira n'Imana ukene kongera gusabana n'Imana ukene anywa lekwata manini foka ukene kongera eni sendi mandara kuba udasanzwe imbere y'ibikurwanya akira guhembuka garuka uwiteka yongera guhembure Yesu mwana w'Imana kwino winjire mu rugo rw'Imana inyuma ni abi kwino winjire kwino winjire mu rugo rw'Imana inyuma ni abi kwino winjire Kwino winjire mu rugo rw'Imana inyuma ni abi kwino winjire kwino winjire mu rugo rw'Imana inyuma ni abi kwino winjire inyuma ho niho Satani yicira abantu Oh inyuma ni habi gwino winjire gwino the cinema ndola anga uri awagiye awakatiye ibyo urimo ibyo byawe urimo uko kwicira inzira urimo aho ni habi aho ba Satani yicira abantu Aho Satani atsinda abantu vayo umva nkubwire wikitwaza ngo wabunza wo gusengera izo ni intege nke yawe ifitiye wikitwaza uburwayi izo ni intege nke yawe ifitiye wikitwaza iminsi n'ibi izo ni intege nke yawe ifitiye ahuko umva nkubwire shuti yanjye Iya papa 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 iya turi kumwe n'Imana iya turi kumwe na papa uko bwiza nuko bukeye tugenda twunguka uko bwiza nuko bukeye tugenda duhembuka ya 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 gitare wanje Ni Yesu niwe ngabinyingira ni Yesu gitare wanje ni Yesu niwe ngabinyingira ni Yesu niwe soko imari nyota Niwe mazi y'ubugingo gitare wanjye ni Yesu niwe zihishamo imisi mibi gitare wanjye ni Yesu niwe zihishamo imisi mibi Gitare wanje ni Yesu niwe soko y'ubuzima bwanje gitare wacu ni Yesu niwe soko tumweraho abanywereye Bajira mahoro
bagira umunezero bagira ibyishimo bitarondorwa abanywereye muri Yesu bagira amahoro bagira ibyishimo bagira umunezero utarondorwa Niho tuba tukabona amahoro Niho tuba tukabona ibyishimo Niho tuba muri Yesu tukabona uburukiro Niho tuba muri Yesu tukabona imibereho Niho tuba muri Yesu tukabona ibyiringiro Niho tuba muri Yesu tukabona imibereho Gitare wanjye ari we gitare wawe ndagira ngo nkumenere ibanga ibanga ryo kubana n'Imana ibanga ryo gukomerera mu gakiza ibanga ryo kutava mu byizerwa ibanga ryo kutarekura uyu mugabo wamenye ibanga ryo kutarekura Yesu wamenye ibanga ryo kutarekura umva ibanga ndagira ngo nkumenere ibanga iyo wafashe Yesu ukamufata ukamugotomera ukamufata akinjira muri wowe ngo agendera muri wowe Imana ishimwe umuririmbyi arebye aravuga ngo iyo twebwe dusinziriye kandi iyo tugenda mu mihanda turirwa n'imbabazi zayo turirwa n'urukundo rwa Yesu iyo turyamye dusinziriye kandi iyo tugenda mu mihanda turirwa n'imbabazi zayo turirwa n'urukundo rwawe iyo wamenye Yesu umva wowe nkurikiye iyo wamaze kwakira Yesu ukamufata ukaguma ukamufata ukamugundira ibintu byatuma ugenda ni byinshi ibintu byatuma umuvaho ni byinshi ariko iyo wamumenye icyambere bagutega iminsi akaguha amasezerano bagutega gukenyuka akaguha kurama bagutega guseba akaguha icyubahiro umva bagutega umuruho akaguha agaciro bagutega gusara akagukomeza Imana ishimwe ibi ni byo byabaye kuri Dawidi ibi ni byo byabaye kuri Dawidi Dawidi ageze ahantu yibuka Imana aravuga ngo intunganyirize ameza iyo wafashe umugabo Yesu ukamukomeza ukamufata ukamugotomera nomenye ko sini Imana na aguhagurutsa araguha ndumva umwuka w'Imana ambwira ngo hari abaze guhagurutsa iyo wamufashe araguhagurutsa icyakabiri akaguhagarika ibyakwicaze akabitsikamira ibyagusuzuguye akabikwambura ibyaguteza agaciro akabikwambura akajugunya iyo myanda yarangiza akakuvura ibikomere byo mu mutima ibikomere ugendana ibikomere abantu batabona ibikomere muganga atakuvura ibikomere dogitira atakuvura hari ibikomere abantu batabonesha amaso ushobora kugenda wambaye kositimu ariko warashize iyo Yesu aguhagurukije akuvura ibikomere ngo azatwomora haleluya inshuti zagusengarwa nakumenyeshe ko nta kiryoha nko kumenya Yesu nta kintu kiryoha nko kubaha Imana ndagira ngo twinjire mu mwanya wo gusenga ariko nkubwire ngo kumenya Imana kwawe bizaguhesha agaciro
Imana ishimwe bizaguhesha umunezero, bizaguhesha iterambere, bizaguhesha kubana n'Imana, bizaguhesha kubyibuha gusa neza. Ariko barage uraho umva nkubwire wankurikiye newe tsukure ngo wiyambe arukuru umuntu avuga ngo twarapfuye byararangiye n'urumuntu rupfuruza zero ntwara newe shingure. Yesu yaravuze ngo abarutse n'abaremerewe muze munsanga aho ndi ndabaruhura. Uyu mugabo Yesu, uyu mugabo mbabwire natenye intare, yageze mu ntare intare ziratuza ziratuza. Bari bazisonzesheze bajugunyamo umugabo. Ariko mana we Petro Imana ishi bamufashe bamujugunyamo zirasonza. Yageze mu ntare ziraceceka. Umva uyu mugabo yageze mu rwobo, yageze mu rwobo. Yosefu bamujugunya mu rwobo, urwobo ruramuruka ntirwabyemera. Abamutayemo abari babohereza ikigozi bamuvanamo. Haleluya, Imana ishimwe. Uyu mugabo yageze mu muriro, umuriro urazima uri kwaka. Uwo wakwakiyeho nuzime mu izina rya Yesu. Yageze mu muriro abo ni ba Saduraka na Meshaki na Abedenego. Wanjye bageze mu muriro, umuriro uri kwaka, abo yawugezemo uburazimye uri kwa kugurumi uburazimye. Ariko Yesu wewe papa yewe mwami mwami we, uyu mugabo ndakubwiza ukuri ngo imbaraga ziri kugukura zikwereka iby'isi, zikwereka ibyaha, zikwereka iragi iby'isi. Uzisezerera uyu munsi, ukomeze ukunda uyu mugabo, amateka yawe azahinduka kandi ubugingo uzabubona, kandi n'abangutaye bazakugarukira. Yesu ni la tala sindi mone waza kine wafashe Yosefu, afata Yosefu. Bene se baramutaye baramugurisha baramugambandi n'abagira amashyari, aragize baramugarukira baza kumusaba. Baragenda ati mwadufunguriye iwacu hateye inzara. Ara waza kita madora ya papa ahita yibuka. Yosefu ahita yibuka uburyo inzozi yajyagarota. Uyu mugabo ni uturotesha inzozi, uri mayibobo, warasuzuguwe, waratawe, urya utungwa n'igitoki kimwe, unywa amamene n'ibishimbo nta cyerekezo, waratagangaye, na wagu agaciro, na wagutumira mu bukwe, mu gitondo akakwicaza ku ntebe ukegamira ukagira gati na undi mugabo upfana vana muri pubeli. Ni Yesu Kristo halawaza mini kodyama yafashe Yosefu aramufata, mucisha mu rwobo, amucisha mu kazi ko mu rugo, aramunyarukana mucisha muri gereza, arabanza aramukaranga, amukoresha ikintu cyitwa ikosi. Imana ishimwe. Aramutereka ibwami aravuga ati mwana icara hariya urye ugubwe neza, baguhe bakutekera icyayi, bagutekera ibintu byose, bakuzanira akanyama, bakuzanira akaboga, yaba bari kuva witeka we, baguhe icyuma, baguhe intebe, wicare ubwami utwagwe nawe ugira agaciro, wicare ku ifarasi uge. Uyu mugabo mbibutse yafashe Petero aba mu kazi ko mu rugo ku izamu, aramufata. Hari umugabo bita Hamani yajyaga aramutambuka akamuhekengera nk'uko birirwe baguhekengera amenyo, barwanyura umwanya ufite, bavuga ati yawubonye ate, ni mwene nde, yahageze ate, tuzahangana nawe. Afata Petero akuraho gitero, acishaho Hamani. Amaze gucisha Hamani, afata Petero wari rukwiremo, uyu ni umugabo, aramufata amutereka ibwami. Ndakumenyesha ko nugarukira Uwiteka azakugarukira, nugarukira Uwiteka azahindura amateka yawe. Ndumva umwuka w'Imana mbwira ngo nugarukira Uwiteka ikimwaro ufite kizakuvaho, ibikomere wagize mu buzima bwawe azabikomora. Ngo uri imfubyi ni se w'imfubyi, ngo uri umupfakazi
numugapfakazi ngo rumukene nukuraho ubukene ngo nungura umushomeri nutanga akazi ngo abuze urubyaro nutanga urubyaro ngo nguba mu bukode uramase abamukode none se abantu bose uzi ko bose bazagira amazu azahindura amateka azashakira azaguhinza arekana haleluya ndagira ngo usenge imana shuti zagusengarwa ndafashijwe wirarise ndagira ngo dusenge imana kuko mbonye imbaraga zari ziguhambiriye imana izikura ku buzima bwawe mbonye imbaraga ziguhambiriye imana izitesha agaciro kuri wowe ndagira ngo dusenge icyambere gira intego ivanga uwiteka guhera iyi tariki ndagarutse ku murongo ndakugarukiye uwiteka hanyuma niwe wankubise icya kabiri niwe wankomerekeje ariko menya amakuru kari wowe womora aka kanya ngarukiye unyomore nurangize kandi umagurutse ahantu nice mu mabaro nta wundi muntu wamagurutse mu mabaro ari kuwiteka ndakwinginze umagurutse muri mu mabaro nangira gaciro nange nzabona ijuru uzi kubura umunezero kwisi ukabura iterambere ukabura umunezero ukabura akazi ukabura gaciro ukazabura n'ijuru uzi kuba mu nzu y'Imana warapfubye nuje no mu byaha Tujana n'ibintu by'Imana bikubemo ukahagama hagati kura mu izina rya Yesu winjira mu gakiza neza hari ibihembo shuti warunkurikiye ndaje nkubwire ngo Yesu agufiteho umugambi mwiza ubu n'ubuhanuzi bwawe iki nigihe imbaraga zagufashe zigomba kukurekura ibyakubuje amahoro bigomba kukuvaho kubera yuko wagarukiye uwiteka reka dusenge Imana mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti Le cose e ne mando la le boria quattro a vai sana. Uri mana yumubas. Uri mana iruhura. Uri mana ichisa. Uri mana izura. Uri mana ivuga. Uri mana ikora. Uri mana ikura urupfu. Uri mana ikura mu mugahinda. Senge yumuntu wese. Ugize umwuhati. Wisubiyemo. Akava mu bya akava mu businzi akava mu bitari akava mu ntege nke akava mu kwicira inzira akava mu kukwitotombera akava wangu aramube elele weta yasini mole kenama ndasenge y'umuntu kugira ngo imbaraga z'umusaraba nizozi bibyazi kureho ibibya nurangize witeka muhagurutse mu butaya atuyemo muhagurutse mu gahinda arimo muhagurutse mu burwayi ahagaze uburwayi ayitsemo uba muhagurutsemo mu izina rya Yesu umuhagurutse muri mu gihugu cyacu uduhagurutse mu izina rya Yesu Kristo uri Imana yahagurutse bakwizeye bakongera bakishima hagurutse ababyeyi hagurutse abagabo kandi uwiteka uhembura umuntu wese ahemburwe n'ijambo ryawe ahemburwe n'ubuhanuzi ahemburwe n'umwuka wawe ihembura ababyeyi uhembura abasore uhembura abakobwa kandi ntikize indwara uri Imana ivura ibikomere urazi indwara ziri ku isi urazi ibyorezo biriho uri Imana itabara mwami w'abami uri Imana ikize inzara uri Imana izamura uri Imana yambika uri Imana ikora makwe uri Imana izingu uri Imana ikura muri puberi uri Imana itanga urubyaro ndavuze ngo umuntu warunkuriki niyakira iminuka niyakira ubutabazi niyakira amavuta y'Imana niyakira kuzura umwuka we niyakira guhembuka mu izina rya Yesu ndasenge igihugu cyacu uhembure igihugu cyacu ufashe abayobozi ufashe mwami w'abami ufashe amatorero ufashe abakristo igihugu cyacu nk'urwaturagise senge abari ku migabane itandukanye y'isi umuntu wese ukurikiye gusengarwa agafungura kumva ijambo ahemburwe naryo uwiteka kandi buri muntu wese ibyifuzo yicaranye ngushimiye ko hari icuvanye mukagisubiza aka kanya ngushime ko hari ibyifuzo unyeretse usubije kandi ngushime kuri Imana iha umuntu agaciro we wadukuye mu rupfu rukomeye ukaturinda ipfu ukatina magisida ukabukitubeshejeho ukadukuza
byari bikomeye ngushime kana uduhagazeho muri uyu mwaka uduhagarareho utubare imana muri byose ubare imana umuntu wese kwije gusengarwa n'undi muntu uzayumva azahemburwe n'ijambo ryawe urakoze mwami mu izina rya Kristo wa Nazareti amen imana ibaho umugisha shuti za gusengarwa turabakunda kandi imana ibagirire neza bye bye bye.